Nitwa Jean Baptiste Dusabimana abantu mureyo mbarizwa muri fan club ya Chiscaramo. Tukubitanye muri ndari hose nezerewe bigari. Nezerewe igihumbi ku ijana kubera ko iyi ni intsinzi dutsinze tumerita burya ibitego bine nta kipe ipfa kubitsinda kandi nk'ikipe nka Mukura ikipe y'ubukombe ukayitsinda bine burya aba ari ikintu gikomeye cyane nta bindi rwitwazo babyemeye. Abihuye ko bari kuvuga ko mwabibye ngo penaliti sinzi umutuku wari watubyaye ngo sinzi ibyo umusifuzi ari ukuntu ibintu bitari bigenze neza wowe wabibonye rwose cucuri yasifuye neza nawe yasifuye ijana na cumi ku ijana buretsenda utwerere tugenda tubaho ariko twabaye mu mpande zose ntabwo wavuga ngo ni kuri reyo ngo ni kuri reyo ntaho yabogamiye mu by'ukuri iyi ni intsinzi y'abareyo bakoreye bamerita urabona ko n'agapira kari ni rumwe rumwe urakoze cyane banyita Abdul guturuka mu ishinja bareyo kuva mu gatata urwavu match Mukura urabikoreye amacu abavuzwe ibintu byinshi ngo Mukura ngo yananiye Rayon Sports ngo yananiye Mukura wasinzi reba ni kuri kubitisa gifure ya n'abakinnyi b'abahanga bakomeye bro ni ukuvuga ngo Mukura yari yaranyigira akagoza ariko ndagaciye niba utangaye isubira ikipe yose yanyigira n'igikombe urabizi ko nakitse ito nayo imaze kimaze imikino myinshi nayo itinze gatatu kikurikiranye ejo cyaracitse Mukura tuyikubise igihe ibitego bine ni ukuvuga ngo ibitego bine bro ni ukuvuga ngo mba nkurusha ikipe Rayon Sports imeze neza nta kibazo perezida Jean Fidele turabizi neza ko bavuga ngo hari abakinnyi bagiye kugenda nibyo ngiye ngo ugende utubwirire perezida wacu hari Nsinga Ruvumbu hari Ogera hari na Rwatubyaye badushakira abakinnyi babasimbura sibyo noneho ubundi Rayon Sports imeze neza irubakitse imbere inyuma hose tumeze neza dushaka n'umwataka bro yes yes hanyuma umusaza urabibona agahinda ni kenshi mace ibigiye ni kagoma muramuzi mufana Mukura mace ahangaha twabanje gukina na pera ahangaha dukina n'umusifuzi kuko muri shampiyona y'u Rwanda amakipe yose atari na Mukura dusigaye dukina n'abasifuzi ubu aka kanya twakinnye na Rayon Sports iradutsinze idutsinze ntabwo idutsinze iturusha reka da dukinnye n'abasifuzi hari Ranzimeni uriya wari ku ruhande rwo hirya uriya ni umuntu dufite cyane natwe ubu tugiye guhita tujyana ikirego bagira ngo biragarukira hangaze baramufatira umwanzuro ariko se nubwo tuvuga ngo ikipe ntiyakurushije yagutsinze ibitego byose se wagira ngo hari igitego kizima batsinze byose ni ubwibyi bane ubusambo bajye batsinda ibitego bigaragara tuzi yuko Rayon Sports ikina umupira mwiza na Mukura igakina umupira mwiza ariko kuki abasifuzi basifura umupira wo mu Rwanda ahangaha baba bashaka kugira ngo abantu bagende bamwe bababaye abandi bishime reka da bajye basifura guhera uno munsi cyangwa n'ikipe zindi zizakina ariko abasifuzi mu gihugu cy'u Rwanda bisubireho susura dukoreye ibintu bitabaho najyaga mwemera cyane ariko uyu munsi atanze ibitego bibiri rero Rayon Sports idutsinze bibiri kimwe ibindi ni ibiki ndahera mvuga penalite yatanze ntabwo yariyo ikindi cya kabiri umudefanseri wa Rayon yakoze ikosa aho kugira ngo arisifure gusa natwe umuzamu wacu yakoze ikosa kuko yisifuye yenda aba Rayon felicitation muradutsinze ariko mwibuke rya deni mwigeze kutwishyura hano mu myaka 48 fair play rero bavandimwe